hari uburyo Imana igiye kugutabara ikagukura muri iki kibazo, hari uburyo Imana igiye kukugirira neza. Niki ijambo ry'Imana ryambwiye, iyo nsomye amagambo niyo nasoma hepfo, haravuga ngo uko Abisirayeli bazakizwa, uko Abisirayeli bazahabwa agakiza. Haleluya! Abantu bazungura uruharwa, imiryango izungura uruharwa, urumupagani, umunyabyaha, wowe umurikiranye inzoga zakugize karande, inzoga zakugize ikibindi. Yesu ashimwe cyane. Dayimoni w'ikibindi w'inzoga yaraje akwarikamo inzu ya Satani, ariko najya nkubwira ngo hari uburyo Kristo agiye gutanga agakiza ubuzima bwa. Yesu ashimwe cyane. Abadukurikiranye, Imana ya Israheli, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka na Yakobo, Imana ibamere umugisha. Ndabashoje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, aho muri hose, abari mu gihugu cyacu, abari hanze y'igihugu cyacu, ndavuga ku migabane yose yo mwisha, aho ubutumwa bushobora kugera hose. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Rero muri kumwe nanjye Kamashazi Hope, ndi hano muri studio za Umanovala. Turashima Imana yuko iduhaye umugisha, ndashima Imana yuko itugiriye neza, iduhaye ubuntu. Ndashimira Imana yuko inyemereye kuba ndi hano kugira ngo nyivugire. Imana ya Israheli ibahe umugisha cyane. Ndagira ngo nongere mbashimire, ntabwo nzareka kubashimira, ntabwo tuzareka kubashimira. Hamwe n'abagore b'abanyembaraga dufatanyije umurimo, turabashimira cyane uburyo mudukurikira, uburyo mudukunda, uburyo mutwitaho. Imana ya Israheli ibahe umugisha cyane. Turabashimira uburyo muhagarana natwe, mugafatanya natwe kwamamaza ubutumwa bwiza. Iyo usharinze burya uburi kumwe natwe, iyo uhereje link mugenzi wawe burya ubuhagarara natwe, ubahohereje Kristo, ubuvuze ngo Kristo niyamamare. Imana iguhe umugisha cyane. Kandi ubu butumwa bwa Kristo yaduhaye, iyo buhaye umuntu hari ahantu bumuvana, hari ahandi bumujyana. Imana ibahe umugisha. Rero turabashimiye, abagore n'abagabo, abana bato, abasore, inkumi, mu ngeri zose turabashimiye. Ni ukuri muri benshi, muri benshi. Niyo mpamvu tujya twirinda kuvuga amazina ngo runaka runaka ntitwabivamo. Ariko Imana yo mu ijuru ibahe umugisha cyane, mudushyigikira mu buryo bwinshi. Hari abantu bahagarana natwe financially, turabashimira cyane cyane. Hari timu yishyize hamwe iravuga ngo twifatanyije namwe, duhagaranye namwe bakozi b'Imana, kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze buvugwe. Imana ibahe umugisha. Turabashimira muri iyi Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana itajya yibagirwa imirimo, Imana itajya ikiranirwa. Amen. Imana izabahe gusarura muri byose. Imana ibahe umugisha cyane. Aka kanya rero tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana. Ndagira ngo duhamagare umwuka wera w'Imana abane natwe, duhamagare Imana itugirire neza. Ntabari njye niko ndimo vuga mu mutima wanjye, nawe uvuge ngo ntabari njye Kristo, ntabari we, ahubwo abari uvugana nanjye. Ndeka rero nanjye mpamagare umwuka wera w'Imana abane natwe kandi atugirire neza. Uwiteka Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka na Yakobo, Imana itananirwa, Imana y'amasezerano, Imana yo kwiringirwa, Data ndagushimiye kuri iyi tariki ya kabiri kumaye umugisha wo kukuvugira. Ndaguhimbaje muri ukwezi kwa gatandatu. Iminsi yahitanye benshi, ni benshi bagiye muri iri joro, ni benshi batambutse mu masaha ashize, ariko mwami ungiriye neza, uncira inzira, umpaye umugisha. Ndagushimiye Kristo. Aka kanya rero unyaceje hano kugira ngo mvuge ubwiza bwawe no gukomera kwawe, mvuge imirimo yawe n'imbaraga zawe. Niyo mpamvu nkwakiriye Kristo, kugira ngo ugire neza buri muntu wese ugiye gukurikirana iri jambo, uko wanejeje umutima wanjye, wari kunejeje umutima wa mwene Data ugiye gukurikirana. Mwami mumere umugisha, kuko yafashe umwanya, mumere umugisha kuko akoresheje iyo telefoni ye, mumere umugisha kuko atanze umwanya kugira ngo akurikirane ijambo ryawe. Reka rigira ahantu rimuvana kandi rigera ahandi rimugeza, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ijambo ryawe rambwira ngo rega kwizera kuzana no kumva, kandi kumva ijambo ryawe. Ndagushimira ko iri jambo rigiye guhindura ubuzima bwe. Ndagushimira ko umugiriye neza. Ndagushima ko umuhaye umugisha kubw'izina ryawe Yesu Kristo. Urakoze Data, n'abaringe reka ruhabwa icyubahiro. Urakoze kuri kumwe nanjye, urakoze kuduhaye umugisha, urakoze kutugiriye neza. Ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, umwami wacu senze nizeye. Amen, amen. Imana iguhe umugisha. Rero wowe turi kumwe, wowe nkurikiranye, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha cyane. Vuga ngo amen, vuga ngo amen ufatanyije nanjye. Yesu ashimwe cyane. Ndashima Imana rero kubw'ibihe bitandukanye tujya tunyuramo. Ndashima Imana kubw'ibihe runaka tujya tunyuramo. Hari ibihe byo tuba dufite abatumirwa, hari ibihe byo tuba dufite ibibwiriza, hari ibihe byo tuba dufite, mbega ibintu byinshi mujya mudukurikirana. Hano turabishimira Imana, ni kubera mwebwe
mwebwe muduhe imbaraga mukatubwira ngo yego bagore abanyembaraga nimukomeze nimugera ahantu mugera Yesu ashimwe natwe re turabibifurije turabwira ngo nimukomere wabaranyuze mu bintu bikomeye warabaranyuze mu bibabaje muri iki cyumweru ntago nzi byakubabaje ariko nange ndakubwira ngo komera Kristo ari ku ruhande rwawe kandi hari igihe cyo gutabarwa hari igihe cyo kugirirwa neza Yesu ashimwe cyane wowe re wakomeretse umutima Imana igukomereza umutima bagize ibyago twifatanije namwe kandi nabagize ibyiza twifatanije namwe kwishima no kunezerwa muri isi bibaho ibihe byose tubinyuramo ariko Kristo ni we wa mbere kandi ari hejuru ya byose ni we ugena ibihe kandi akabigenga Imana y'umwijire guha umugisha ngo haye ikazere mu ijambo ry'Imana ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana hano muri Yesaya Muri Yesaya 62 niho tujya gusoma ijambo ry'Imana ry'uyu munsi Imana yashyize ku mutima wanjye nkunda kuvuga ngo Imana yampaye kuko nta wundi utanga ijambo ni Kristo Yesu ashimwe cyane Haleluya Imana iguha umugisha iryo ndyo jambo Imana iba yampaye kugira ngo dusangire nibyo biryo Kristo aba yateguye kugira ngo dusangire karibu rero ndakwakira ku meza y'umwami soma muri Yesaya 62 uhereye ku murongo wa mbere Yesu ashimwe cyane Haleluya ndumva nujujwe n'ijambo ry'Imana hari amagambo avuga ngo uko abisiraheli bazakizwa Yesu ashimwe cyane haleluya niko umutwa amagambo wonyine uvuga uravuga ngo uko abisiraheli bazakizwa hari uburyo Imana igivugana nanjye gahera no hejuru kuri titire y'amagambo Yesu ashimwe cyane uko abisiraheli bazakizwa abisiraheli bafite ukuntu bazakizwa Imana ibarateguye uburyo abisiraheli bazacungurwa uburyo bazahabwa umugisha haleluya Imana ishimwe cyane urabona ko Imana yacu ni inyagahunda bifite ibihe mu bihe byose Yesu ashimwe cyane mvugira ngo amen ni imana ibifite ibihe byose ikaba yarateguye uburyo uzacungurwa uburyo uzatabarwa uburyo uzagirirwa neza uburyo uzahabwa umugisha imana irabizi Yesu ashimwe cyane nubwo ikibazo kigutera runaka nubwo intambara ziguhagurukira nubwo urugambo kabona ni runini rurigari ariko Kristo abafite uburyo yateguye uburyo azagutabara Amen. Abisiraheli ni ubwoko bw'Imana. Uwabisiraheli ni njyewe nawe uyu munsi turi kumwe hano twumva ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Abisiraheli banyuze mu bihe by'amateka. Turabizi rwose uburyo bavuye mu gihugu cya Egiputa, uburyo bavuye kwa Farawo, uburyo bavuye mu buretwa n'amateka tuzi naga byo nshaka kuvugaho. Banyuze ahantu hakomeye cyane rwari urugendo rutoroshye. Muri urwo rugendo harimo urugendo rwo kugwa, harimo urugendo rwo kuramya ibigirwamana cyakindi Aroni yaremye. Igihe Mose yari ku musozi yagiye gushaka Imana yagiye kuvugana n'Imana. Noneho atinzo asanga Aroni yabasigiye yamaze kwiremera igishushanyo n'ikigirwamana bibabaza Imana irigumurira babara igira gahinda yicuze cyatemye iremo umwana w'umuntu bituma Imana igira gahinda Yesu ashimwe cyane ndamwe ndakwereka urugendo rw'Abisiraheli yuko banyuze mu bikomeye banyuze mu bintu bikakaye banyuze ahantu ho guteshuka Imana ishimwe cyane haleluya Ndimo kuvuga ibingibi ndimo kuvuga urugendo rwacu rwa Gikristo ndimo kuvuga ibingibi ndimo kuvuga urugendo rwacu rw'ubumana uburyo tuyatunyura n'ibintu bikomeye niko abisiraheli nabo banyuze muri izo nzira Imana isa nk'ibataye Imana isa nk'ibaba Imana isa nk'irakaye Imana igira gahinda Yesu ashimwe cyane mwitangira hano mu bice bibanza aravuga ngo Imana yicuze cyatumye iremo umwana w'umuntu no kuvuga ngo Imana yarigiza gahinda yari byibajije uburyo umuntu ateshuka akava mu nzira akibagirwa Imana bari kumwe Yesu ashimwe cyane ibaze na uburyo Mose yazamutse ajya ku musozi igihe runaka gitoya cyane ariko asanga abantu bavuye ku Mana Yesu ashimwe cyane haleluya bavuye ku Mana batangiye kuramya ikimasa batangiye kuramya ikigirwa mana batangiye kwibagirwa Imana Yesu ashimwe cyane haleluya ya yindi yabakuye mu maboko akomeye cyane ntabwo biba byoroshye mu rugendo ariko Kristo ni ubudushoboza niko ijambo ry'Imana rivuga niko Paul yaravuze ngo regango dushobozwa byose na Kristo uduhimbaraga amen Ariko ndashima Imana yiki Imana itabaretse ndashima Imana yiki Imana itabibagiwe niyo mpamvu Imana yanditse amagambo ngo uko abisiraheli bazakizwa niko Yesaya yahanuye aravuga ngo uko abisiraheli bazakizwa hari uburyo abisiraheli bazacungurwa hari uburyo abana b'Imana bajya batabarwa hari uburyo abantu b'Imana Imana yaremye ibatabari kabagirira neza bisa nk'ibitunguranye abantu batabizi Yesu ashimwe cyane haleluya hari uburyo rero ndagira ngo ubwira muri iri jambo ngo uryizere kandi urihagaremo hari uburyo Imana igiye kugutabara nibitari bagiye abisiraheli gategura uburyo izabacungura uburyo izabahagakiza uburyo izongera ikabagarura mu nzira uburyo izongera ikabaha umugisha Yesu ashimwe ikabakuraho umuvumo wo kuramya ibigirwamana ikabakuraho kwibagirwa ikabakuraho imbaraga mbi n'ubuyobe Yesu ashimwe cyane haleluya igategura uburyo abisiraheli bazacungurwa niko mwanjye nkubwiye muri kano kandi reka dusame ijambo ry'Imana wumve haravuga ngo haravuga ngo uko
ngo kubw'urukundo nkunda isiyoni sinzatuza kuko ngiriye i Yerusalemu sinzaruhuka kugeza ubwo gukiranuka kwaho gutambika nko gutangaza kumuseke. Reka dusubiremo, kubw'urukundo nkunda isiyoni sinzatuza kuko ngiriye i Yerusalemu sinzaruhuka kugeza ubwo gukiranuka kwaho gutambika nko gutangaza. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Imana ya Israheli ihabwe icyubahiro, Imana yo mu ijuru ihimbazwe, amen. Imana iravuze ivuga ku Bisiraheli, ivuga ko itazabareka, ivuge ko itazabibagirwa. Yesu ashimwe cyane, iravuze ngo kubw'urukundo nkunda Siyoni sinzatuza kuko ngiriye i Yerusalemu sinzaruhuka. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Imana ntago izatuza, ntago izaceceka itarasohoza umugambi wayo ku buzima bwawe, amen. Uko abisere bazakizwa ntago nzi uburyo bizazamo. Umuririmbyi niwe nkunda aravuga ngo sinzi ukuntu bigenza, waririmbye iyo ndirimbo aravuga ngo sinzi ukuntu bikora, Mana ntago nzi ukuntu bigenze, icyo nzi neza ni kimwe n'ukunyitaho. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Muri ubwo buryo Uwiteka Imana yateguye kugira ngo tabarwe, hari inzira zirenze igihumbi, hari inzira zirenze imyenge ya supanete, hari inzira zirenze. Uwiteka Imana uzi imisatsi yo ku mutwe wawe, Imana yacize inzira uburyo izagutaba, izi uburyo izacunga ubwoko bwa, izi uburyo izagukura muri icyo kibazo, izi uburyo izagukura muri icyo kigeragezo, izi uburyo izava muri urwo rugamba. Nubwo abantu babona ko bitinze, Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ndatekereza ko abisirayeli bakiri muri ibyo bibazo, bakiri muri ubwo buyobe, baramye ibigirwamana, ngira ngo ahari kwa Farawo baravuze bati n'Imana yabo irabatereranye, ngira ngo ahari baravuze bati n'Imana yabo badushukishaga irabaretse, dore bayivuye batangiye kudukorera, batangiye gukora ibigirwamana. Uko niko abana b'abantu twebwe tuyadutekereza. Yesu ashimwe, niko abakure buri muri icyo kigeragezo utinzemo, uri mu gobutayu, uri muri izo ntambara, uri muri uwo mubabaro. Yesu ashimwe cyane, mbatekereza yuko udashobora no kukivamo, ariko ndajya nkubwire ngo Imana iravuze ngo uko abisiraheli bazakizwa, ukura abisiraheli ushyireho izina ryawe. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Uvuge ngo uko ngewe nzakizwa, uko ngewe nzatabarwa. Ushobora kuba unkurikiranye uri ahantu ku bitaro uhamaze igihe kirekire, ariko reka nkubwire, utitaye kuri ibyo bintu, hari uburyo Imana izagukiza. Utitaye ku burwayi bw'indwara urwaye, utitaye ku buremere bwayo, utitaye kuri ripoti y'abaganga barimo bakubwira, utitaye ikigeragezo umaze mu runaka. Yesu ashimwe cyane, uri umubyeyi urankurikiranye umaze igihe kinini mu rugo utabyara, utarabyara, uri muri bazi ibintu byinshi, umwe ikigeragezo gitinzemo, ntago uzi uburyo uzakivamo, ariko hari uburyo. Ndagira ngo ufate iri jambo ry'Imana, urifate ukureho iri jambo Abisiraheli, amen. Erega Abisirayeli nge nawe, Imana ishimwe cyane. Uvuze uti uko niko ngewe nzakizwa, niko nzatabarwa, niko nzarengerwa. Yesu ashimwe cyane. Abantu baba babona yuko utazatabarwa, bazi ko ariyo mateka, bazi karande ziwanyu, bazi intambara ziwanyu, bazi ibibazo by'iwabo, bazi inkomoko ya ab'i Nazareti. Ndavuga ab'i Nazareti bakuzi, ndavuga ab'i Nazareti ba bandi bashatse kubamba Yesu, haleluya. Ba bandi bazi, bari bazi ko ari mwene Yosefu, bari bazi ko ari mwene Yosefu w'umubaji. Yesu ashimwe cyane, abo ni ab'i Nazareti tumubwira, abo ni bo Yesu yagiye kubwiriza ubutumwa. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nkurikirane aka kanya kandi wizere ijambo ry'Imana. Nibo Yesu yagiye kubwirizamo ubutumwa, ntibabyemera. Niho Yesu yavugiye ngo nta muhanuzi wabo, ntago bamwemeye, ntago bamuhaye agaciro, ntago bavuga ko ari umwana w'Imana, bumvaga ko ari mwene Yosefu, bumvaga ko ari mwene wa wundi w'umubaji. Imana ishimwe, bazi ko amateka y'iwanyara yo gupfundikanya, bazi ko amateka y'iwanyara y'ububaji ari yo gushakisha. Imana ishimwe yuko hari Imana ihindura amateka. Imana ishimwe cyane. Ariko nusubiramo iri jambo, usuremo imbaraga, uvuge uti uku niko ngewe nzacungurwa, niko Imana yarateguye, uko niko Egiputa, niko Abanyefura bari bazi ngo Abisirayeli nabo bavuye ku murongo, ntago bakibuka kuko bari batangiye kuramya ibigirwamana byabo. Yesu ashimwe cyane. Ariko Imana irigarura, iravuga ngo uku niko Abisirayeli bazakizwa, niko bazatungurwa, niko bazongera bagahabwa agakiza. Reka nkubwire, uburyo Imana igiye kukugendera bigiye gutungura abantu, uburyo Imana igiye kukugirira neza bizatungura abantu. Bari bazi muri bya bindi bakumenyeremo, bari bakoze muri ka kageto, ariko hari uburyo Imana igiye kubatungura. Yesu ashimwe cyane. Hakabaho inzira yo gukizwa kwawe, hakabaho inzira yo gutabarwa, hakabaho inzira yo kuva mu bitaro. Bari bazi ngo iyo kansa izakwica bagushingure, ntago bishimiye kuba ariwe. Ndavuga ba bandi babigizemo uruhare, ndavuga wa murozi, ndavuga wa mupfumu, ndavuga za mbaraga z'isi y'umwijima, ndavuga Satani na rushoferi n'abadayimoni, ariko hari inzira Kristo agiye kugutabara. Haleluya. Niyo mpamvu Imana yampaye iri jambo, irambwira ngo ngwire abantu bayo ngo hari uburyo igiye igira bwo gutabara abantu bayo, hari uburyo Imana igiye igira yo kugenderera abantu bayo, ikagukura mu kibazo, ikagukura mu madeni. Ndavugana na wa mupapa, ndavugana na wa mama we, ikagukura muri